Ubu uyu munsi wa none ayisasiyo, umushoferi wo ku kazi yagutereta? Oya, wivuga ku kazi kanjye, ariko uvuga umushoferi muri rusange. Tukiri aho ngaho, tukiri aho kugira ngo kuko hari igihe dutanga inama ugasanga ni inama zo muri Bibiliya. Tube realiste. Ntabwo ari inama zo muri Bibiliya. Byagenze gute? Oya, yantereta iswa namukunze, njye nta kintu byantwara, kuko kimwe mu bintu ntitaho cyane n'imitungo ibamo, ariko ntabwo bivuga ko ako kantu kadatriggeringa mu mutwe, kavuga wenda se tuzahuza gute. Njyewe ntabwo navuga ngo nakwanga kumutereta kubera ko ari umushoferi cyangwa se kubera ko murusha ubushobozi. Natinya ko watazakira ko murusha ubushobozi, wanyumvishe? Kubera ko ariko sosiyete yabigennye. Njyewe ubwanjye ntabwo natinya kumutereta namukunze, ari umwana mwiza, afite ibyo nshaka nifuza. Natinya kumutereta kubera ko watazakira ko murusha ubushobozi, atazumva wenda ko azaba umugabo wa nyawe, sibyo? Atazumva ko nzamwubaha, wenda ngera ku kazi abantu bose boss, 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 boss aratambutse. Mwe mu gihe twaba turi mu rugo yakumva ko natanga n'igitekerezo cyanjye agatangira kumva ko ni ukubera ko ndi kanaka. Ariko iyo urimo uraza uko utegeka ku kazi ni nako uza kuza gutegeka hano mu rugo, icyo nicyo cyatuma ntamushaka.